Chérie, uri guseka iki? Numva nishimye. Ushimishijwe n'iki? Nari nkumbuye ibihe byose ko nari nsigaye ndyama nkabirota. Ese uri ko wazindutse? Nyine nari nkumbuye kukubona. Bébé, ntabwo twari kumwe ku mugoroba? Reba isaha ubyukiye. Nagombaga kubyuka nkakubona. Okay. Ko mfunze amaso se mvuga utari kundeba? Urimo uranseka? Ntabwo nkusetse, ndishimye. Sure? Mwah. Mwese wabitekereje gute? Chérie, njyewe mbona ukwiriye ibyiza byinshi, nuko mbura ubushobozi. Ni igihe gitoya gusa, nzaguha ibirenze bine. Tuzabigeraho. Sibyo? Ndagukunda. Nyine nari nkumbuye bino bihe. Ndagukunda cyane. Ndagukunda nukuri. Chérie, wowe mu mwanya gusa kandi unyizerere, nanjye nzamakinga sure ko icyizere cyane nzagitenguha. Umwanya urahorana muri njyewe, nta n'igihe uzawubura. Sure? Ese undi wankundiye iki? Iyo ndebye nanga mbona nta kintu cyatuma umuntu ankunda. Nguki? Undi wankundiye iki? Byinshi cyane, n'uburyo uzi gukunda ubwabyo byatuma nyine buri mukobwa wese yakwifuza. Bébé, kandi bajya bavuga ko urukundo ari amafaranga nyine, ubasha kwita ku mukunzi wawe. Nise reka nkubaze, amafaranga ntabwo ari ikibazo. Amafaranga ni umushyitsi, araza ejo akagenda, ejo akagaruka. Gusa reka nkubwire, ni igihe gitoya gusa. Tuzaharanira kugera ku byacu. Nzaguha ibyishimo birenze kubitekereza, gusa nawe uzamara kwihangana, wihanganire gato. Mwihanganire iki se? Njye nta kintu mbuze, icyo naburaga ari wowe. Chérie, Narakubaye. icyo ngusaba ni ukunyihanganira nyine, nkakwereka uburyo nzaba umugabo kandi ukomeye kandi ubireba, promise you. Nanjye nkwifuriza kukubona nyine uri hejuru cyane, umaze kugera ku nzozi zawe. Ku nzozi zacu. Zacu. Sibyo? Nanjye nari nkumbuye kubona iyo nseko yawe, ntabwo kuyibona. Ko nari mukumbuye. I promise you, ndabizi ko uzishima. N'ubundi ndishimye. Sure? Ariko ntubyita usa neza sha, aba igikorwa cyiza byataye. Ko Uzwi nturi gusa neza. nari nkumbuye nyine. Noneho ureba ko uri Kubona kunjijisha. nyitaho. Sindategura icyayi. Ndabigufashamo. Oya, mama yarambujije. Oya. Mama Mama yarambujije. aracyaryamye. Ariko yarambujije. Arabibwirwa n'iki? Si yabura kubimenya. Arabibwirwa n'iki? Inzu yacu nta kamera ibamo. Mbese ndabibwiwe n'iki kugeza mu gikoni? Tujya tubisikana. Mbese uri mwongeye mukabisikana byetse, kuko nawe ajya azikunda kuzina. Ahubwo bwira, urashaka gufata icyo mu Uyu munsi gitondo? ninjye bugutegurire. Mama, urashaka kunyirukana? Oyaha. Darling, reka. Njyewe nari nkumbuye nyine, nari nkumbuye kugufasha, ariko mva nagufasha buri kimwe. Uyu munsi ni njyewe ugiye gutegura, uricara dutegure, uri kureba urebe ukuntu umugore wawe azi gutegura. Umuki? Sinzi aho umugore wawe. Ibyo nifuza. Nyine nshaka kubikwereka, utegurire uyu munsi urarya ibyo natetse. Ese naba ndi gukora iki? Uraba uri kundeba, niko kazi kawe k'uyu munsi, yego. Turaba turi kumwe dufatanyije, please. Oyaha, ugomba kuba Turaba dufatanya, no dufatanyije. Ubwo uricara undebe uburyo mbiteguramo, uburyo ibyo nateguye. Sero bikumbuye? Ok, ntabwo wari ubikumbuye. Chérie, nari mbikumbuye cyane, ariko cyane cyane wowe niwe nari nkumbuye cyane. Nibyo nyine nari nkumbuye. Ntabwo naherukaga kwishima nyine bigaragara. Ese ko wabaye mwiza cyane kuruta uko wagaragaraga mu minsi yashize? Ntabwo wandebaga neza, wandeberaga mu maso y'umujinya. Oya, chérie, uzi ukuntu wabaye keza. Na unigo nyine impamvu ndi kuba mwiza nuko nari nkumbuye urukundo rwawe. Sure. Nkubona urukundo rwanjye ntaho rwagiye, niko ko nyine umujinya aza ku muntu, ariko ntabwo bisobanuye ko urukundo ruba rwagiye. Uzwi no kurebaga nkagira Ese ubwoba. urabizi ko ari urukundo rwanjye rwa mbere? Nanjye bisa nkaho ari ubwa mbere ndi gukunda. Ubona njye nzakwitaho uko nshoboye, sibyo? Kandi nanjye nari nkumbuye. Niko nari nkumbuye cyane, kandi ntuzongere kurakazwa n'ubusa. Mbe nuko ujya ubyita ubusa, ubusa burihe? Nyine. Kavuye. Uzira byinshi biri gupfa hano wowe, ubwo uri gukora cyangwa? Reka njye mu kazi. Kanze kanze. Ndakunda. Ndakunda.